Nongeye kubasuhuza abakunzi babaho neza iteka muri Isanga. Ngiye tugiye kuganira rero nk'uko bisanzwe ni Nadege Kiberenka. Tugiye kurebera hamwe rero ibibi byo kudasinzira nijoro. Ese ujya ubura ibitotsi nijoro? Tugiye kurebera hamwe rero ibibazo ushobora kugira cyangwa se ibindi bibi bishobora kukubaho mu buzima bwawe kubera kudasinzira amasaha ahagije mu gihe cya nijoro. Kudasinzira bituma udakora akazi kawe neza. Ibi ntabwo byangiza umubiri wawe n'intekerezo zawe gusa, ahubwo binakubuza kugera ku ntsinzi yawe. Ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko kudasinzira bituma umuntu atagira ibitekerezo byiza cyangwa se atabasha gutekereza neza. Kudasinzira rero ni ingaruka ishobora kugaragara iyo wowe wigeze kugira kwiheba cyangwa se agahinda gakabije. Ibyo ngibyo bikaba byagutera kudasinzira nijoro. Iyo udasinzira neza nijoro rero ubura ubushobozi bwo kwibanda ku byo uri gukora, ntubihe intekerezo zawe zose. Ntabwo wibuka, uribagirwa cyane kandi akantu gato kakakubabaza, mu ncamake ukababazwa n'ubusabusa. Ikindi nanone ntabwo ubasha kwishimira umuryango wawe cyangwa ngo wishimire ubuzima ubayeho muri rusange. Ntabwo ugira ubuzima bwiza, wagira agahinda gakabije ndetse no kwiheba nanone, kubera ko aho gusinzira utekereza ibintu byinshi bitandukanye byagutera kugira ibyiyumviro bitari byiza. Ikibazo cya mbere kigaragara kubera ko abantu batasinziriye nk'uko bikwiye ni uko habaho impanuka. Kudasinzira ni ikibazo kigera kuri rubanda buri munsi mu muhanda. Kumva nta mbaraga ufite, utameze neza, bituma udatwara neza imodoka kimwe nk'iyo wafashe alukoro. Ikigo gishinzwe ibigenda mu muhanda muri Amerika cyatangaje ko impanuka 100,000 zibera mu muhanda hamwe n'abapfa bazize impanuka 1,550 biba byatewe n'umunaniro. Iki kibazo rero kigaragara cyane ku bantu batarengeje imyaka 25. Ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko kudasinzira neza bitera impanuka zo ku kazi kubera ko bakora bafite ibitotsi. Ikindi cya kabiri rero ni uko kudasinzira bigusubiza inyuma. Gusinzira bigufasha gutekereza neza hamwe no kwiga. Iyo udasinzira nk'uko bikwiriye bituma udakurikira neza, ntube maso, ibyo ukora ntubishyireho ibitekerezo byawe kandi ntabwo utekereza, ndetse n'ikibazo uri kubona imbere yawe ntukibonere igisubizo. Gusinzira rero bigufasha guhuza ibyo wize bikabikwa neza mu bwonko. Iyo utasinziriye neza bihagije ntabwo ubasha kwibuka ibyo wize. Ikindi cya gatatu rero ni uko kudasinzira bihagije byagutera ibibazo by'ubuzima. Aha harimo indwara y'umutima cyangwa se kuribwa n'umutima, umutima ukananirwa gukora, uko umutima utera bigahinduka, umuvuduko w'amaraso ukajya hejuru, stroke ndetse na diyabete.
Nanone 90% by'abantu badasinzira nijoro ku manywa barangwa no kwirambika ahantu bagahita basinzira. Aba ngaba akenshi usanga bafite n'ibindi bibazo by'ubuzima. Ikindi cya kane rero ni uko kudasinzira byagutera agahinda gakabije. Kubura ibitotsi byaba ikimenyetso ko ufite agahinda gakabije. Mu 2005 muri Amerika, abantu basanze bafite agahinda gakabije no kwiheba baryamaga amasaha ari munsi ya 6 mu ijoro. Kudasinzira bisajisha uruhu rwawe. Abantu benshi bagize uruhu rudasa neza, amaso yabo akabyimba nyuma y'amajoro make badasinzira. Iyo udasinzira nk'uko bikwiye buri munsi, bituma uruhu rwawe rutagaragara neza ndetse ukanazana n'utuntu tw'umukara mu jisho ryawe. Iyo udasinzira neza, umubiri wawe ukora imisemburo ya stress harimo na cortisol. Iyo cortisol ibaye nyinshi, yangiza collagen iri mu ruhu rwawe. Iyi collagen ni poroteyine ituma uruhu rwawe rworoha rukanakweduka. Iyo usinziriye, umubiri wawe ukora umusemburo wo gukura maze ukabasha gukura. Rero kudasinzira bituma umubiri wawe ukora umusemburo muke ukubashisha gukura. Iyo tukiri bato, umusemburo wo gukura utubashisha gukura nk'uko bikwiye. Iyi yaba n'impamvu abana baba bagomba kuryama bihagije kugira ngo bakure neza. Iyo dusaza rero, uyu musemburo utuma dukomera, amagufa yacu agakomera ndetse n'uruhu rugakomera. Byagaragaye yuko rero kudasinzira bituma umuntu yibagirwa. Niba wumva ushaka ko utekereza neza kandi ntiwibagirwe, ukwiriye gusinzira bihagije. Ikindi cya karindwi rero ni uko kudasinzira byatuma wongera ibiro. Kudasinzira bigutera gusonza, ukagira apeti nyinshi, bikaba byagutera umubyibuho ukabije. Mu bushakashatsi bwakozwe mu 2004, abantu basinzira amasaha ari munsi ya 6 ku munsi, 30% bari bafite amahirwe yo kubyibuha bikabije kurusha abasinzira amasaha ari hagati ya 7 kugeza ku 9. Ubundi bushakashatsi bwakozwe bwibanze ku isano iri hagati yo gusinzira hamwe no kugira apeti. Uko umubiri wacu umeze, ufite umusemburo witwa ghrelin igutera gusonza. Noneho leptine ikabwira ubwonko ko wahaze maze apeti ikarekera. Gusinzira igihe gito rero bituma leptine igabanuka maze bigatera ghrelin kwiyongera. Ibivuze yuko ubwonko bwawe ntabwo buzabasha kumenya ko wahaze ngo apeti irekere, kandi ghrelin nikomeza kwiyongera uzakomeza urushaho gusonza. Ibyo rero nibyo bizagutera kubyibuha cyane kubera ko utasinziriye neza ngo iriya misemburo ikorwe neza nk'uko bikwiriye maze ubashe kugenga umubiri wawe.
Ikindi cya munani ari nacyo tugiye gusorezaho ni uko kudasinzira byakongerera ibyago byo gupfa. Mu bushakashatsi bwakozwe mu Bwongereza ku bantu 10,000 mu myaka 20, byatangajwe mu 2007 ko abakanguka nyuma y'amasaha 5 kugeza kuri 7 cyangwa se abasinzira amasaha make, ibyago byo gupfa kwabo kwikubye kabiri. Biba bitewe n'ibibazo by'umutima ndetse n'umuvuduko w'amaraso. Ahangaha niho dusoreje. Mwakoze cyane kubana natwe. Ni ukuri twirinde kudasinzira, ahubwo turuhuke bihagije kugira ngo umubiri wacu urusheho gukora neza. Rero nasoza ngira ngo mbwire umuntu utarakora subscribe ayikore kandi anabisangize n'abandi babashe kumenya ibyabagirira akamaro. Ni Nadege Kibelinka mwari kumwe, murakoze cyane.